ngwino udukize muri detaye. Erega uratuzi, erega uzi n'imisatsi yo ku mitwe yacu, uzi uturemangingo dutoya tutugize, uzi inda twasamuwemo ko zari zifashe zaba mama, uzi ibiganza byatwakiriye, uzi aho twabuze ababyeyi cyangwa aho bari bahari bameze nk'abadahari, uzi aho twishwe n'abakadukijije, uzi ibyo mu ibanga n'ibyo mu mucyo ntacyo utazi, uzi ibya none n'ibya kera, kandi witeguye kutwubaka. Dusutse imitima yacu imbere yawe, turakwinginze, ntituzerega no kurekura agahinda, ntituzi no kwirekurira mu biganza byawe kuko twabayeho twirwanaho. Turakwinginze utwigishe kwirekurira mu biganza byawe, utwigishe kukugirira icyizere, udukize ibibi byatwadutseho, udukize uhereye imbere aho byapfiriye. Ndagushimira ko ufite imbaraga zo kudukiza, ufite imbaraga zo kudukiza. Ntidushidikanye imbaraga zawe, ntidushidikanye ubushobozi bwawe. Twubake, udukingire ibyonnyi byatwinjiriraga, imbaraga z'umwijima zabonera ko zikatwinjirira, dukingire mu maraso yawe. Twubake, twubakike, dukize iyo mibabaro y'ababyeyi batameze neza, batari bameze neza, twumva dufite isoni za ba data na ba mama. Dukize ibyo bimwaro tugendana, dukize se ibibi duhagazemo no muri none kubw'imbabazi zawe. Mwami, sabiye ubwenge bwawe n'inama zawe no guhuzwa n'abantu bawe, abantu bahagaze na n'uyu munsi barimo bagirirwa nabi. Bamwe turavuga ibyahise, ariko hari ababihagazemo muri none. Turakwinginze nyagahora ku ngoma ngo wahuze n'abantu bazima babafasha gutekereza, Mwuka wera ubamurikire, kuko no gutekereza kwabo no kwibwira biba byarapfuye, ntibamenye igikwiriye. Bamurikire kubw'imbabazi zawe. Hari ibyo dukwiriye guhunga, hari ibyo dukwiriye gukomera tugahangana nabyo. Turasenze ngo bitwigishe kubw'imbabazi n'ubuntu bwawe. Sabiye umugisha ubwoko bwawe, sabiye gukira, watwikiriza umwuka wawe byari bipfuye bizuke. Gukira kwamwe imbere no gukira kw'inyuma byose bibe umugabane wacu. Amahoro asesuye undi uvuze ngo uzayaduhishurira, tuyahishurirwe twebwe abakobwa bawe n'abahungu bawe. Abatarakumenya imibabaro yabateye kwibaza ngo Uwiteka ntariho, byaza kuba hari ibintu biba byaragenzwe. Ubakingurire imitima, bamenye ko ari umwanzi, maze bahungire muri wowe, bakwizere nabo bakire. Urakoze, udukirize igihugu. Mu izina rya Yesu dusenze, amen. Reka rero twongere tuganire. Twagize ku mutima ko uku kwezi kose twakuganiraho kwibaza niba Imana koko ishobora gukiza imibabaro ikomeye. Igisubizo ni yego. Imana ikiza imibabaro ikomeye. Imana ikiza umutima ushenjaguritse, umutima wuzuye imvune, Imana irawukiza. Turaganira rero kugira ngo twe kubica hejuru. Gukizwa ni byiza, bizaduhisha kubana n'Imana mu ijuru. Nukuri ibyo byo ni igitangaza nyine cy'ubumana. Imana yaradushatse itumenyesha Kristo, umucyo wayo mwinshi umurika mu mwijima wacu. Tumenya ko turi abanyabyaha kandi dukeneye Imana, turakizwa. Iyo ni intambwe y'igitangaza izakubesha mu ijuru. Ariko twibwije ukuri, dukurikije urugendo yaba kuri twebwe yaba no kuba abandi tubana, twasanze iyo ni intambwe izatubesha mu ijuru. Ariko umuntu ashobora gukizwa kubera uko yabaye, ko Satani n'umuriganya ahera umuntu agisamwa mu nda ya nyina, akamutega imibabaro, akamutega gukomereka, akavukira mu babyeyi bakomeretse nabo bakamukomeretsa, buzuwe n'ibyaha nabo batakize nabo bakamukomeretsa. No Satani bakadutangira kare kugira ngo dukurane inguma z'ubuzima n'imibabaro y'igitangaza myinshi igoye kumvikana, kugira ngo tutazamucika, tuzabe ibikoresho bye. Nta muntu ukorera Satani neza nk'umuntu wakomeretse, wababajwe, umunyamibabaro. Mu buhamya twagiye twumva bw'abantu bakorera Satani, nuko Satani yabanzaga kumenagura ubumuntu bwabo, akamenagura amarangamutima yabo, bagahinduka abantu batameze nk'abantu, bameze nk'inyamaswa, kugira ngo bamukorere badafite nyine akantu k'ubumuntu namba. Rero iyo Satani adutega imibabaro n'ibikomere, ni ukugira ngo azadutuze kure y'Imana. Iyo tuvuyeho tugakizwa kubw'imbabazi z'Imana, tukiha ijambo ry'Imana, tukagira ubwo buntu bwo gukingura imitima, ijambo riradukiza. Ariko ubuntu cyangwa uburyo twikingurira Imana ntibungana. Haba igihe umuntu akizwa akaba abizi neza ko azajya mu ijuru, ariko n'ubundi agatura mu isi ari umunyamibabaro, ari umuntu washaririye, umva w'umurakare, siyo mahitamo ye, sibyo yashakaga, ahubwo nuko hari ahandi hantu hatari hakira. Icyakora ijambo ry'Imana ni umuti mwiza. Iyo tuvuga ibi rero ntago ari ukugira ngo tubyutse imibabaro, koko bibyutse imibabaro, ariko no kugira ngo dukire. Turabizi twese iyo tugiye kwa muganga
uramutse urwaye ikibyimba ntabwo bagisigaho tuvuta ngo bakihorere, barakivura nyine kandi birababaza. Rero haba ubwo kubivugaho bibyutse ibindi bintu bikomeye, ariko ni ukugira ngo dukire. Mu gitabo cya Yeremiya igice cya 8 ntabwo tuhasoma, ariko bari barateye Imana umugongo, ibyago n'amakuba bibazaho. Mu bintu bimwe Imana yavuganaga na Yeremiya, yaramubwiye ngo ese ngo kuki ubwoko bwanjye ngo babukijije uruguma rwabo ngo bacisha hejuru, ngo ese nta muti uri Galeyadi wabakiza? Muri make Imana yifuza ko dukira byuzuye byuzuye byuzuye. Nibyo rero turimo kugerageza kuganiraho kubw'ubuntu bw'Imana, twizeye uko gukira. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi rero turaba tuvuga ngo ni ibihe bimenyetso byagaragaza gukomereka k'umuntu w'imbere. Bigaragara mu buryo butandukanye ku bantu, hari n'ibyo tutibwira ko ari ibimenyetso byo gukomereka. Turavuga uko turi bushobozwe, nawe nugira ibindi wibonaho no kugira ngo tubishyire Imana idukize. Ubushize twavugaga ku kintu gitera kwangirika kw'imbere mu muntu. Ndagusaba niba ari ubwa mbere ubanye natwe uza gusubira inyuma wumve n'inyigisho y'ubushize. Ni iki rero kiduha ubushizi bw'amanga bwo kuvuga ku mibabaro ku bintu bikomeye cyane abantu baba barabayemo cyangwa barimo na n'uyu munsi? Niki kiduha ubwo bushizi bw'amanga? Nuko twizeye Imana ishobora byose. Ibyo biduha ubushizi bw'amanga bwo kubwirurira wababajwe bikomeye cyangwa urimo no kubabazwa, biduha ubushizi bw'amanga bwo kubiha ibyiringiro muri Kristo, ko tuzwi Imana yacu ari Imana ishobora byose. Nicyo cyonyine dushingiyeho. Mwaho ubundi turebye imibabaro iri mu isi n'akaga umuntu yanatinya pe, ariko ikidutinyura, ikituzuza ubushizi bw'amanga nuko dufite Imana ishobora byose. Ikindi nuko twabonye aho byabaye, twabonye ubuzima bugenda bukira. Ibyo bidutera ubushizi bw'amanga n'imbaraga zo kubibwira abandi. Mu buhanuzi bwa Yeremiya Imana yarivuze, Yeremiya 32:27, Imana yarivuze ngo dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose, ngo mbese hariho ikinanira? Ibyo bidutera ubushizi bw'amanga bwo kubwira abarira, abahetse amateka aremereye, kubabwira ngo Imana yacu ni Imana ishobora byose. Muri ibyo yavuze nyine harimo n'ibyo byawe, harimo n'ibindi by'abandi wumvise ukumva amatwi acuzemo injereri, cyangwa ukumva bimeze nk'ibintu bitabaye, ukumva bimeze nka filime. Ngo dore ndi Uwiteka Imana y'ibifite imibiri byose, mbese hariho ikinanira? Mu Cyongereza haravuze ngo is anything too hard for me? Nta kintu gikomereye Imana yacu. Muri iri jambo ry'Imana haravuze ngo nduhoraho Imana y'abantu bose, nta cyananira. Iyo niyo Mana tuvuga, iyo niyo Mana twiringiye, ni Imana ishobora byose, nta kintu cyayinanira. Biragushobeye, ubona nta herezo ryabyo, ariko Imana yacu ni Imana ishobora byose. Ibyo twavuzeho rero ubushize, ngerageje kuvuga ho gatoya, ngusaba niba utarabikurikiye kongera kubikurikira. Twavuga ku kintu gitera kwangirika kw'imbere mu muntu. Ikintu twavuzeho cyane cyane kigaruka cyo kwitabwaho kugira ngo tugikire, ni ukubura ibikenerwa shingiro, cyane cyane mu bwana. Twabonye kandi ibikenerwa shingiro nk'uko umubiri urya, ibice byose bitugize bikagira ikintu birya kikabitunga kigakura. Ibikenerwa shingiro ni ukugaragarizwa urukundo ruri exprime, ruri expressed. Murabizi kandi ko iyo umutima babimugaragarize, yewe bagakora n'ikinyuranyo cyabyo, bakamwira ko batanamukeneye namba. Isi yuzuye ibikomere tutarondora, ariko iki ni igikenerwa shingiro mu buzima bw'Umwana. Igihe cyose tutagihawe dukurana guhengama ukuntu, ibikomere ukuntu. Twavuze ku magambo mabi n'ibindi bibazo by'ubuzima bihoraho, cyangwa se n'ibyaha byacu bwite, kuko akenshi umuntu afite imibabaro yibagirwa ko nawe ari umunyacyaha. Icyo kintu mujye mukizirikana bakundwa. Haba ubwo duhugira ku bibi byatubaye, kandi koko biba biteye ubwoba, tukabihugiraho tukibagirwa ko natwe dukeneye imbabazi z'Imana. Mu bintu bikomeretsa cyane harimo n'icyaha cyacu bwite. Hari igikorwa twagomba gusorezaho ubushize nibagiwe, ariko ndaza kugigarukaho dusoza. Kiroroheje kugira ngo tuze kugikora, birushaho kutugirira umumaro. Tugiye gukomeza rero tuganira gukomereka ko muri twe imbere kuzigaragaza inyuma mu buzima bwacu, bijyanze bikunze bizigaragaza mu buryo bumwe cyangwa ubundi. Ni ibintu utabika byiteka, bigera igihe bigatoboka mu buryo butandukanye, bigatobokera mu buryo tuvuga, mu buryo tubayeho, mu marangamutima yacu, mu bintu bitandukanye. Hari igihe bitobokera no mu ndwara zisanzwe z'umubiri. Gukomereka ko muri twe imbere kuzigaragaza inyuma mu buzima bwacu. Bimwe mu bimenyetso byo gukomereka imbere mu muntu bishobora kwiyerekana mu buryo butandukanye. Nibagiye kwibutsa ko izinyigisho tumukoresha ari za LL Ministries. LL Ministries ikorera Kicukiro. Ushize nari nabasabye ngo bashyire link yabo ya WhatsApp channel, n'ubundi babyibuka baze kwishyiraho kugira ngo umuntu ushaka kuba deep mu gukira. Ibi ni awareness, ni ugukangura kugira ngo tumenye ko tubikeneye, ariko biradukwiriye. Iyo ndebye inyigisho za LL nsanga buri mwana w'Imana wese, nako buri muntu wese yagombye kuzicamo. Wenda twese ntitwakwirwa, ariko ababishaka uko bagenda bahinduranya, rwose ni byiza ko ujya muri izo nyigisho bizakugirira umumaro.
Bimwe rero mu bimenyetso byo gukomereka imbere mu muntu bishobora kwerekana mu buryo butandukanye. Impamvu byerekana mu buryo butandukanye nuko buri muntu wese muri twe aremye mu buryo butandukanye. Buri muntu wese ari unique, arihariye mu maso y'Imana, n'ibyo tunyuramo mu buzima rero tukaba tubinyuramo mu buryo nyine bwacu, mu miterere yawe nkawe no mu miterere. Dushobora kunyura, twabivuzeho, kunyura mu bintu bisa bitubabaza kimwe, ariko uburyo dukopinga nabyo, uburyo tubana nabyo bukaza rwose butandukanye. Niko bimera. Uburyo gukomereka bitugiraho ingaruka uyu munsi bizaba bitandukanye kuri buri muntu wese. Reka rero turebe muri bimwe muri ibyo bimenyetso. Icyo twagize icyambere ni ukunanirwa kugira ubucuti bwimbitse cyangwa kugirana umubano wa hafi n'abandi, kunanirwa kugumana n'abantu, kunanirwa kugira ubucuti n'abantu bwimbitse cyangwa se kugirana umubano wa hafi n'abandi. Umuntu akabaho yigunga cyangwa aba wenyine cyangwa abaho namwe n'abantu yarobanuye, yatoranyije. Kugirana ubucuti biramugora, kugirana ubucuti bwimbitse, kugirana umubano wa hafi n'abandi bikamugora. Ikindi, kumva utazi uriwe cyangwa utazi icyerekezo cyawe cy'ubuzima. Ntuzi uriwe, ntuzi icyerekezo cyawe cy'ubuzima, ntuzi iyo biva n'iyo bijya, ntacyo urota kuba cyo, ni ukubaho uyu munsi n'ejo. Ibyo nabyo bijya biva mu gukomereka kwamwe imbere. Gushaka kwisobanurira ibintu mu bwenge mu buryo butari bwo, mu buryo bw'ubuhimbano cyangwa kugenga ibintu byose, kumva byose ugomba kuba ari wowe ubikontorora cyangwa ubimanipira, ubigenga. Kubera gukomereka umuntu agira tendance yuko icyo abonye umuntu ahawe cyangwa ikintu abaye agifata muri kontrol kitongera kumucika. Bikendi w'Abanyarwanda bivaze ibyongereza bidashikanye ngo bikending up, bikarangira umuntu afite telekomande aterekomandisha abandi. Ibyo mbibutse ko umuntu abikora abizi cyangwa atabizi, kubera ko waramugira wabawe. Kumva udatekanye muri wowe imbere, ufite amakimbirane, ufite ububabare cyangwa umunaniro, kandi utazi uko wabisobanura, utazi ari na hehe koko ubabara. Ibyo bintu si ibintu byo gucamo rimwe na rimwe, kuko ibyo ni rusange mu bantu, ahubwo wenda gutura mu bihe nk'ibyo. Ibihe by'agahenge akaba ari byo bibaho gakeya. Kumva udatekanye muri wowe, ufitemo amakimbirane, ufite ububabare cyangwa umunaniro biramba. Buriya hari abantu bahorana umunaniro, wowe uyitaciye muri ibyo bintu ntabwo wabyumva, ariko nta kintu na kimwe akora abibashije, yaba kubyuka, yaba kujya mu kazi, yaba no kwita ku bintu bisanzwe, biramuremereye, we bimusaba eforo nyinshi. Ibyo ni ibimenyetso byo gukomereka. Kandi muri iyo eta cyangwa muri iyo mimererwe niho atinda, niho amara umwanya. Si ibintu ucamo kubw'ikintu runaka cyakubayeho muri icyo gihe. Ikindi ni agahinda gakabije ariko gahoraho. Muri make nta minsi yo koroherwa ihaba. Ni imibereho irimo akavuyo cyangwa se n'indwara zo mu mutwe. Ni ukuvuga ngo ibyo bikomeje kugenda bikageza n'umuntu mu ndwara zo mu mutwe. Ikindi ni ukwirundumurira mu kintu. Mu busanzwe icyo kintu ni cyiza, ariko ukakirundumuriramo kubwo gukomereka. Reka ntange nk'urugero ku kazi. Akazi ni keza, dusabwa gukora, ndetse biratubwira ngo tuzatungwa n'imirimo y'amaboko yacu, nigira umugisha, biradukwiriye. Ariko umuntu ashobora kwirundumurira mu kazi kuko nibwo buhungiro, kandi niyo valeriye, niko gaciro ke. Agaciro ke ni icyo akora. Niba ari umupapa, niba ari umumama, abana be n'ibindi n'iki, n'umugore n'umugabo, ntabwo bifite agaciro cya, ahubwo icyo akora nicyo kimugize, niko gaciro ke. Ubundi akazi ni keza, abanyamwete ni beza, ariko hari igihe umuntu bimubera ubuhungiro kubera gukomereka no guhunga. We wa mbere burya tubijyamo duhunga, twebwe twamwe imbere. Ikindi ni ugusenga. Biratangaje ko ibitu bivuga, ariko niko kuri. Gusenga bikaba ubwihisho. Ubundi ubwihisho ni Yesu, n'ubwugamo ni Yesu, n'ahantu tuguma ni muri Yesu. Ariko hari igihe mu gusenga bihindukira umuntu mwene ibi ngibi, akirundumurira mu gusenga ariko ataruhutse. Kiza kwereka ko atirundumuriye muri Yesu, nuko nta kiruka azaba afite mu gusenga kwe. Akaba ari cyo kintu agaciro cyonyine mu buzima bwe. Ibyo rero bituma mu bitwa abana b'Imana tubamo tumeze gutyo, kuko nyine uburyo bwo gusenga babonetse. Ugasanga umuntu arasenga ya mu gitondo na nimugoroba n'aryari, ariko mu by'ukuri si ugusabana n'Imana, ahubwo niko gaciro ke, nibwo buzima bwe, kandi nta kiruhuko bimuhesheje. Ariko Imana y'imbabazi ifite imbaraga zo kudukiza. Imana ishimwe cyane. Ugasanga icyo kintu cyari cyiza mu buzima busanzwe, ariko no cyagubereye ubuhungiro, kandi nicyo gaciro kawe, ku buryo gikozweho wumva upfuye. Hari abantu bundi bashobora kuva mu kazi bagapfa, bakumva barapfuye, kandi nyamara ako kazi yakavamo akajya no mu kandi, ariko kuko agaciro ke ari ibyo aba yumva apfuye. Nagira ngo nkwibutse ko utabeshejweho n'akazi, ubeshejweho n'Imana. N'Imana itunga abantu, ibintu byavaho kandi ugakomeza ukabaho. Yego. Hari urundi rugero natekereje ntegura izi nyigisho, ruratangaje kubera ko ntago rusa nk'ikintu kibi.
hari abantu bashobora guheza inguni mu kugira isuku. Ubundi kugira isuku ni byiza. Imana idukize n'akajagari, iduhe kugira isuku. Ariko nabibonye mu bantu, hariho n'umuntu umwe wabinganirije, aho umuntu ashobora kugira isuku sinzi ko yaba ndenga kamere, ariko n'ibintu byatunganijwe araza kongera akabisubiramo atari isuku, ahubwo muri we mw'imbere yiyumvamo umwanda mw'imbere. Yiyumvamo umwanda umutera kumva nta kintu yizeye. Ibyo bintu birababaje kubera ko akenshi biba ku bantu babaye viole, bafashwe ku ngufu, cyangwa ibyo twita ikinyarwanda sinzi ko bifite izina, ariko ni gukorakorwa umwe mu bamubyaye kubera imbaraga z'umwijima, kubera ubuzima bukomeretse. Ibyo bintu bikamusigamo kwiyumva we ubwo ari umwanda, ku buryo nta kintu yizera ko gitunganye. Wamubona umuntu afite isuku nyinshi ukabona ni byiza ko birasa n'ibintu byiza, ariko bikomoka mu gupfa mw'imbere. Yesu nta muntu n'umwe atazura, komeze ubyumve. Imana itugirire ubuntu. Dukomeje bakundwa, ubugingo bw'umuntu akenshi bugaragaza ugukomereka kwimbitse ko mu mwuka. Niyo mpamvu iri jambo riba mu Heburayo igice cya 4 umurongo wa 12, nifuza kuryumva ukaryumva rikaba mu mutima wawe n'umutwe wawe, hanyuma ukarishyira no mu bikorwa. Kuko ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo kuza gutandukanya umuntu wamwe imbere tutareba, rikamutotoramo ibibi, rikagenda ribimukuramo buke buke. Uzi ko umuntu atamenya n'igihe yakiriye iyo agumye mu ijambo ry'Imana. Hari ibintu twigeze kuvuga, ako nyine nimunegure, hari ibintu twigeze kuvuga hariya byo mu bikomereka, aho umuntu aba atazi icyerekezo, atazi icyo yaba cyo. Njyanganira n'abantu batoya, ngasanga abantu batoya kuva mu buto bwabo bari bazi icyo bifuza kuba cyo. Ukumva umwana arifuza azi ikintu ashaka kuba cyo mu buto, atari uko yakijijwe. Nakwisubiramo ngasanga mu bukumi bwanjye sinari nzi ikintu nifuza kuba cyo. Kandi ukajya ugira ngo abantu bose nuko bameze. Oya, ni ugupfapfana no gukomeretswa ntumenye icyo. Hanyuma impamvu ibyo mbivuze nuko ijambo ry'Imana ringezemo ntaranamenya, ntariga n'inyigisho zo gukira umutima. Ijambo ry'Imana ryagiye rintotoramo ibyo byo kutamenya icyo nshaka kuba cyo, hanyuma rishyiramo ingamba n'imigambi. Ijambo ry'Imana rirahagije kudukiza. Niyo mpamvu umwanzi yanga ko turimamo bihagije. Ryinjira mu mahuriro y'ubuzima rigatotoramo ibintu byapfuye umuntu ataranamenya ko bipfuye, ahubwo ryagenda rigukizwa nyuma kumbe burya hano nuko nari imeze, nuko mbese nari imeze. Abaheburayo 4:12, reka dusome muri Bibiliya ijambo ry'Imana. Haravuga ngo ijambo ry'Imana ni rizima. Iyo bavuze ngo ni rizima, ni ukuvuga ngo rifite ubuzima muri ryo, si inyuguti. Riri living, rifite ubuzima. Ese wagira ngo Satani aritubiriza ubusa? Arabizi ko rifite. Ricengera umuntu rikagerera mu mahuriro ya Hortense, aho ibintu byapfiriye atanazi. Nk'ubwo wambaza kuki nakuze ntagira icyerekezo, nta nubwo nzi impamvu. Ntabwo numva ngo ababyeyi banjye bangiriye nabi bituma muri icyerekezo, ariko bashobora kuba ibyo bagomba kumva batari bimpaye bintera kugira ubuzima bufite icyerekezo. Kandi ushobora gusanga abo twavukanaga cyangwa abo tuvukana bo bari bagifite hakiri kare. Ijambo ry'Imana riragiye ngo ryinjire ritotore n'ibyo utazi impamvu byapfuye, kuko hari ibintu tutabasha no gusobanura mu buzima. Ntuzi impamvu utishima, ushobora gusanga wavutse papa na mama bagwaye urukundo uko bashobora, ariko ntuzi impamvu umeze utyo. Ariko ijambo ry'Imana ryo rizinjira ritotore ritandukanye ibyapfuye muri wowe, ngo ricengera mu muntu rikagera mu mahuro y'ubuzima n'umwuka no kuyingingo n'umusokoro, kandi rigatahura ibyo umutima utekereza n'ibyo ugamije. Ricengera mu muntu rikagera mu mahuriro y'ubuzima n'umwuka no kuyingingo n'umusokoro, kandi rigatahura ibyo umutima utekereza n'ibyo ugamije. Ritahura ibyo umutima utekereza, tekerezo bipfuye biri mu muntu atazi n'impamvu bifite, rirabitahura rikagenda rimukiza. Muri Bibiliya yera haravuga ngo kuko ijambo ry'Imana ari rizima, rifite imbaraga, kandi rikagira ubugi buruta bw'inkota zose, rigahinguranya ndetse kugeza ubwo rigabanya ubugingo n'umwuka. Rigabanya ubugingo n'umwuka, aho ibintu byapfiriye rikinjiramo, ngo rikagabanya ingingo n'umusokoro, kandi rikabangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Ribangukira kugenzura ibyo umutima wibwira ukagambirira. Niryo rifite imbaraga zo kwinjira mu bitekerezo zikadukuramo ibirwaye, rikadusigamo ibizima. Imana ishimwe cyane. Muri bihe icyongereza yitwa NLT, ndumva iki cyongereza cyose ntagisoma ngo nzakirangize, urabona iyo kuvuga icyongereza biramvuna. Reka mvuga akarongo kanyuma. Haravuga ngo it exposes our innermost thought and desire. Innermost thought ryinjira ahantu twebwe tutanazi, rikosora muri conscience no muri subconscious, niba ariko bavuga. Ijambo ry'Imana uzi ko ritugererayo bakundwa. Ndakwinginze mu rugendo rwo kuba ab'Imana yifuza, ntusuzugurire umuti witwa ijambo ry'Imana, kubera ko turivuga kenshi bigasubirwamo kenshi, umuntu aba yumva ko buriya se utaza n'ibindi bintu yatubwira. Oya, iri jambo rihetse gukira. Ni ukuri ryagiye ritumara ubwoba bw'ibintu wagendanaga nk'ubwoba igihe kirekire, wajya kumva ukumva bwarashize utazi ukuntu bwashize, kubera ijambo ry'Imana rikiza rero rwose byuzuye.
ni rizima, riri alive, rifite ubuzima, rifite imbaraga ndengakamere, riri powerful nk'uko wavuze, rifite ubuzima muri ryo, ritandukanye n'amagambo yacu. Kandi mwibuka ko n'amagambo yacu afite imbaraga nk'uko twabivuze ubushize, ayo twivugaho, ayo twabwiwe, ayo tubwira abantu, nayo ubwayo ahetse imbaraga. Ntankaswe ibyavuzwe n'Imana. Imana itugirire neza, ribasha gutandukanya rikinjira mu mwuka n'ubugingo, cyangwa se rikagenda ritatura umuntu. Iryo jambo niba niryo naremye, niba risanzwe ririho ritatura, ariko ni nko gutoranya. Urabona kera imiceri yabaga irimo amabuye, imiceri y'ubumazi itakibamo amabuye, ariko abantu bafata umwanya wo gutandukanya bagakuramo ibyanduye, cyangwa bakagosora ibishyimbo cyangwa sinzi amasaka, ibyanduye bikajya ku ruhande, ibizima bigasigara. Ijambo ry'Imana rifite ubwo bushobozi bwo kwinjira muri njyewe no muri wowe, rikagenda rikuramo ibintu bipfuye, risigamo ibizima. Imana ishimwe cyane. Rikiza umwuka, umuntu akagaruka mu busabane bwuzuye n'Imana. Kubera ko mwibuke ko ibintu byose by'ibikomere bizirikiye ku kintu cyo kubura urukundo. Ijambo ry'Imana rero riza rihetse kumbwira, kumpereza urukundo nakunzwe na Data. Niyo mpamvu rifite imbaraga zo gukiza. Buri ibikomere byose aho biva bikagera bishingiye ku kubura urukundo. Hanyuma no gukira naho ngaho bigaruka, tuzabigarukaho nitugera kuri iyo ngingo yo gutabwa no gukira. Iri jambo rero rwose rirakiza, rikongera rikakugarura, rikazura umwuka wawe, ukagaruka mu busabane bwuzuye n'Imana. Noneho ubwo busabane bwuzuye n'Imana bwagaruka bikareflectinga mu buzima bwawe, mu bugingo n'uburyo ubaho. Kuko handi mu bugingo hagaragara kagahinda, kwa kwiyanga na bya bindi bitandukanye. Ijambo rero ryakuzura mu mwuka wawe, reflexion nzima, kureflecta ibizima bikaza mu mibereho yawe ya buri munsi. Ijambo ry'Imana ni umuti, nturirangarane. Irike muri twe ritera agahenge no koroherwa. Iyo nta kintu kigukomye, kandi urabizi ko ubuzima udashobora kubaho nta kintu kigukomye, narivuze ngo ijambo ry'Imana rike muri wowe ritera koroherwamo n'agahengemo. Iyo nta kigukomye, kandi ushobora kuba ku isi utagira ikigukoma. Irigwiriye rirakiza burundu, ibigukoma bigasanga umaze gukira, ntagire icyo bigutwara. Ese uranyumvise inshuti y'Imana cyangwa ukabunyumvise? Irike ritera agahenge. Niyo mpamvu uzabona abarokore tugira agahenge, rigatera koroherwa iyo nta kidukomye. Ariko hagira ikidukoma, kuko ritaragwira tugasubirwa tukaba babisi. Ushobora no kudushaka ukatuyoberwa, kibaza niba ari twebwe twaririmbanaga nawe cyangwa niba ari twebwe twabwirizaga. Ariko irigwiriye, niyo mpamvu Abakolosayi tubwira ngo tugire ijambo ry'Imana rigwiriye muri twebwe. Irigwiriye, Abakolosayi 3:16, irigwiriye muri twebwe ridukiza burundu. Twahura n'amakuba y'isi kuko ni rusange mu bantu, ntadushengure ngo tumareho, tukaba abantu bongera bakeguka bagakomeza urugendo. Riragwira muri twebwe, rikabyara ishimwe muri twebwe, rikaduha kubakika, rikaduha ubuzima buzima. Imana ishimwe cyane. Akenshi rero ntitumenye impamvu ibitekerezo runaka bitugirira nabi tubigumana, ukabubyanga ariko ukabigumana, bikaguma muri wowe, bikakugumamo, ugashaka kubyiyambura ariko bikanga. Ijambo ry'Imana niryo ribyinjiramo rikabivura. Buriya muri mind yacu ni igitangaza, mu mitekerereze yacu ni igitangaza, ntihajya haba mu busa, kandi ntihashobora kureba mu byerekezo bibiri icyarimwe. Iyo dushyize intumbero kuri twebwe ubwacu no kubitubabaza, umusaruro wabyo turawubona. Iyo dushyize intumbero kuri Kristo no ku ijambo rye, n'umusaruro wabyo turabibona. Kandi gushyira intumbero aho hombi ntibijya bikunda. Hari umuntu yibwira ko yirebamo akireba no muri Yesu akahatinza hose, burya ntabwo bikunda. Niyo mpamvu iyo tuje mu rugendo rwo kwifuza gukira, tuje tumeze nk'abantu bafite ibiganza byuzuyemo wenda amabuye. Reka ntange nk'urugero, ibiganza byanjye bize byuzuyemo amabuye, birapakiye no hejuru. Ntateretse ayo mabuye hasi ngo nakire wenda amabombo, n'urugero, ntabwo byakunda. Niyo mpamvu Imana ijya kudukiza ibanza ikatuviduramo ibyacu kugira ngo yuzuzemo ibyayo. Kandi kurekura ibyacu burya biravuna, kuko ibintu nazirikanywe nabyo kuva mu buto ntabwo uza ngo bimpindure gutya akanya gatoya. Ariko ijambo ry'Imana iyo rigenda rigwira, rigenda rinkuriramo, rinyuza, rintunganya, kugeza igihe ibiganza byanjye bisigaramo bisa, noneho bikemera kwakira inzira z'Imana, bikemera kwishingikiriza ku Mana. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana rero rifite izo mbaraga yo kugukiza bya bitekerezo, kuki bigaruka ibibi, kuki bigaruka kwiyanga, kuki kugaruka kurakara, kubabara, kuki bigaruka. Ijambo ry'Imana rifite imbaraga zo kubigukiza. Imana ishimwe cyane. Ijambo ry'Imana ryo ribyinjiramo rikabivura rwose. Amarangamutima ashobora kutamenyekana cyangwa ngo twemere ko ahari, cyangwa akagaragazwa mu buryo butari bwiza. Ubundi amarangamutima, hari igihe tuvuga ngo Imana yacu ntigira amarangamutima, irayagira,
nanjye ndi mu babivuze igihe kirekire, kuko irababara, irishima, irafuha, ikindi yaturemye mu ishusho yayo. Ntabwo ariko turema dufite amarangamutima nayo itayagira. Ayayo atandukanye n'ayacu, ariko amarangamutima si icyaha. Iyo tuvuze ngo umuntu ngo ntumenyekana kuko yarapfukiranywe, yarishwe, cyangwa se ngo twemere ko hari, cyangwa se akagaragazwa mu buryo butari bwiza. Kugaragaza amarangamutima mu buryo butari bwiza, reka dutange ingero nk'umuntu useka kandi arimo kubara inkuru z'ibyago. Ibyo bintu ni ibintu nanjye vuga ngo ni ibintu biri common, ariko ni ibintu bikunze kubaho. No kuvuga ngo umuntu yarababajwe, aricwa mu marangamutima ye ku buryo n'inkuru z'ibyago njya mbibona muri counseling, umuntu akubwira inkuru zibabaje ukagira ngo siwe ziriho. No kuvuga ngo nta kimenyi byo kwishima n'ibyo kubabara byahindutse uruvange, ukavuga inkuru ziteye ubwoba ariko ukazivuga aseka. Ntabwo burya ari ugukira, ni ukuremba. Ntabwo ari ugukira. Gukira ni igihe n'exprime ngaragaza amarangamutima ajyanye na buri mwanya. Ngiye kunegura abavuga butumwa bagenzi banjye. Ariko hari igihe umuntu ashobora kwigisha nk'umukiriyo, akigisha nk'uwogeza Rayon Sport. Natwe hari igihe bidupfapfana ntitumenye kujyana. Ubundi amaranga y'ubwoba cyangwa yuzuye amarira, ariko bidashingiye ku bintu birimo kuba muri ako kanya. Ubu turi mu gihe cyo kwibuka jenoside. Abantu bahungabanye cyane, abavandimwe bacu bahungabanye cyane, bo kuri bo jenoside irimo iraba. Ntabwo turimo kuyibuka. Irimo iraba. Ushaka kumubonana ayo marangamutima ukajya ugira ngo ni nk'ibyo yigira. Si ibyo yigira. Arakomeretse tellement yumva agomba kwihisha. Azi ko tukirukanswa, azi ko hari abantu barimo niyo mpamvu uzumva iyo abantu nyine bahamutse wumva avugije induru. Muri we mwimbere muri we ari muri jenoside hagati, ntabwo ari ibyo yigira. Habaho rero ubu buryo bwo kugaragaza amarangamutima ariko ku rugero rurenze urw'abantu basanzwe bazima. Umuntu ashobora guhora arakaye, mu by'ukuri atarakajwe n'ibirimo kuba, ahubwo yarapfuye muri we, ubuzima bwe bwahindutse gutyo. Cyangwa akaba yuzuye ubwoba. Nubwo ibintu Satani abikoreramo, wenda tuzabivuga mu kindi gihe nitugirirwa ubuntu, aho umuntu agira ubwoba ku bintu abandi bantu benshi cyane batinyuka, ubona wowe ari ikintu gisanzwe, none ukajya mubibaza ko se kuki afite ubwoba. Ntabwo ari we, afite ubwoba bukabije, si ibyo yigira, no guhungabana kw'amarangamutima ye, cyangwa se amarira ariko adashingiye ku birimo kuba muri ako kanya. Kurizwa n'ikintu kibabaje kirimo kuba muri ako kanya, burya ni ibintu bisanzwe. Ariko hari umuntu urimo kurizwa atari ibyo by'ako kanya, ari ibya kera. Ikindi kiba kuri amarangamutima ni ugushwanyuka kw'amarangamutima mu buryo butiteguwe. Ibyo nanone tujya tubibona ku bantu iyo ubuzima bwabo buhungabanyijwe, gushwanyagurika gukomeye kw'amarangamutima mu buryo butiteguwe. Ariko ibi tujya tunabibona nanone ku bantu bagira icyo twita umujinya w'umuranduranzuzi. Mukaba mwavuganaga utaruzi ikiriho, umuntu akaba yaterura telefone ngo akaba ari gukubisa, cyangwa agahita afata televiziyo yiguriye akayikubita hasi. Burya ni ibikomere by'uruherekane byuzuye muri we, nawe si we, ntabikora abishaka. Uku gushwanyagurika kw'amarangamutima mu buryo butiteguwe, iyo umuntu ameze gutya aba akwiriye rwose gushaka ubufasha. Ikindi ni amarangamutima ameze nk'ahambwe, agaragazwa gato cyane cyangwa kutagaragaza amarangamutima na gato. Aha rero aho bigoraniye bakundwa, nuko umuco wacu ndibaza ku kigero nzi watwigishije mwene ibi. Tubyitiranya n'ubutwari, tubyitiranya no kuba umugabo, aho amarangamutima ahambwa, agahambwa, umuntu akabaho nk'igiti, cyangwa se akagaragazwa gato cyane, cyangwa kutagaragaza amarangamutima na gato. Iyo umuntu yakize amarangamutima ye arongera arazuka, ntashwanyuka ariko arazuka, abasha kwishimana n'abishimye, akabasha no kurirana n'abarira, cyangwa yaba nawe arimo guca mu gihe cyo kurira akarira, yaba arimo guca mu gihe cyo kwishima akishima. Imana ituzure abantu bafite amarangamutima yahambwe, cyangwa ahandi hantu hari hejuru hose tuvuye n'ibindi tutabasha kumenya. Ikindi kintu kiba kuri uyu muntu ni ukwisobanurira ibintu mu bwenge bishobora kuba bihabanye n'ibyiyumviro byimbitse. Muri make, gukomereka gutuza umuntu mu isi ye, akaba abana n'abantu 10-15 cyangwa n'abandi bantu bose burungano rwe, nta muntu n'umwe bahuje uko abona ibintu. Yarakomeretse, biragenda bimutuza mu isi, afite ukuntu yisobanurira ibintu mu bwenge bwe kandi bishobora kuba bihabanye n'ibyiyumviro by'ukuri afite. Urugero ukunda no kubaho ni imvugo ivuga ngo ndabizi mu mutwe wanjye ko Imana inkunda, ariko kuri njye sinumva ko ari iby'ukuri. Ndabizi mu mutwe wanjye ko Imana inkunda, ariko muri njye sinumva ko ari iby'ukuri. Iyo mvugo twumva iroroheje, ariko ntabwo yoroheje, irica. Ikindi kintu
ni ubwenge n'imitekerereze byo kwisobanura ibintu nanone mu bwenge bitandukanye n'ibyiyumviro. Yisobanura ibintu mu bwenge, iki kiri dangere ariko nakivuga, yisobanura ibintu mu bwenge ariko bitandukanye n'ibyiyumviro afite, kandi bikaba ari byo bigena iby'ukuri mu bintu yemera. Reka ntange urugero wenda birushaho kumvikana. Umuntu ashobora kuvuga ngo nta kibazo mfite, ndakomeye kandi rwose ngewe ndumva bishoboye. Nge nta kibazo mfite, ndakomeye kandi ndabishoboye. Abantu babana nawe, abantu bamukunda, bamwegereye, bo bareba ibyo avuga n'uwo ari we n'uko abayeho bagasanga birahabanye. Ndakomeye, ndashoboye, nta kibazo mfite. Ariko abantu babana bamureba bagasanga si wewe, si ko ameze. Uko ni ugupfa, ariko Yesu arazura. Yabibwiye ubwenge bwe, arabibwemeza ko nta kibazo afite, ariko mu byiyumviro marangamutima siwe suko ameze. Imana itugirire ubuntu n'imbabazi. Ikindi cyenda gusa n'icyo ni ukwisobanura ibintu nanone mu bwenge bishobora gutuma ibitekerezo byanga kwemera ikibazo cyabaye kuko kiremereye, bikiremera ukuri kurushijeho kuba kwiza mu bwenge bwe. Turabyumva. Kwisobanura ibintu mu bwenge bishobora gutuma ibitekerezo bye byanga kwemera ikibazo maze bikiremera ukundi kuri kumworoheye kurushijeho kuba kwiza. Urugero nanone birababaje, umuntu akavuga ati nta kibazo gihari, yasubiza amaso inyuma ku byamubayeho akajya avuga ati ntabwo byari bibi cyane, cyangwa se ntibigeze bibaho, nibyo nihimbiye. Nanone ku bantu bahuye n'ibintu bibatraumatiza cyane, abantu bahuye na event zikabije, abantu bakorewe ibintu bibi, haba ubwo babwira ubwenge bwabo ko ibyo bintu bitabayeho, cyangwa se ko ari ibintu bihimbiye. Akajya avuga ati ngo nibyo nihimbiye, ntabwo singiye bafashe ku ngufu, ntabwo birasi papa, birasi mama, biriya. Uwo muntu nawe iyo tumwegereye tuba dukwiriye kumufasha kubona ubufasha. Ntabwo siko gukira, nongere bivuge, gukira si uguhakana ibyambayeho, ni ukwemera ibyambayeho nkagenda no mu rugendo rwo gukira, n'urwo rugoye ariko rurashoboka. Ikindi ni ukuzuza ibintu mu mutwe, kurundamo ibiguhuza, ibikurangaza byinshi ngo ubashe kwihanganira gukomereka ufite imbere muri wowe, bishobora guteza ibimenyetso nko kunanirwa kwita ku kintu runaka, cya kintu gikeneye concentration, cya kintu gikeneye kwitabwaho, ukabura izo mbaraga. Ni ukuvuga ngo iyo umuntu yakomeretse kugira ngo ahunge ibyo bikomere, akenshi arunda ibintu mu mutwe we. Niyo mpamvu uzasanga umuntu ahora mu kintu cyenda kumera nk'uruzerero, ntashaka kugira umwanya yicara wenyine, ntashaka kugira umwanya yitekerezaho, agomba gushaka ibintu byose arunda mu mutwe we. Ibyo bintu burya ibyaha nabyo birakomeretsa, nabyo birabitera. Umuntu akanga kwicara ngo ahure nawe ubwe, muri make Hortense ahure na Hortense, none agahora arunze ibintu byinshi mu mutwe we bimuhuza, agahorana ikintu kimeze nk'umunaniro kugira ngo adahura na wa muntu we wakomeretse, adahura nawe ukuri. Kandi uyu muntu agaragara ko ibintu bisaba imbaraga nko kwiga, gukoresha umutwe, akenshi bimunanira. Ikindi kintu kiba ku bantu bakomeretse ni uko ubushobozi bwo gukora amahitamo yabo bwite bushobora kugira ikibazo, kubera nanone kwamburwa uburenganzira runaka, umuntu agatakaza ubushobozi bwo guhitamo. Abantu batoya bamwe barimo barabikira, yagiye muri restaurant bazi icyo ashaka, ariko abantu bamwe bakuru nkatwe njya muri restaurant kamubaza ngo urarya iki, ngo icyo babona. Muri restaurant ntabwo bategura icyo babona, muri restaurant bagira menu, ariko teruma tutamenye guhitamo mbere ngo babitubwire ngo umuntu yemerewe iki, baravuga ngo icyo babona kandi ugiye kwishyura amafaranga yawe. Ubwo ni urugero rworoheje ko ni ibintu bibaho cyane, ndetse bikagira n'ingaruka ku buryo umuntu ashobora gukururwa mu kintu atembera ariko akakijyamo kuko ntafite imbaraga zo kwihitiramo. Mwene abo bantu iyo bahuye n'abantu babi bamanipira, barababyuzinga, bakujyana mu myenda, bakujyana mu bintu udashaka, bakujyana mu bintu utemera ko atari byo, ariko kuko utagira imbaraga zo kwihitiramo kubera gukomereka ukabijyamo nyine. Yesu rero arabikiza. Ikindi ni icyo cyo kunanirwa guhitamo, cyangwa kumva guhitamo bigutesheje umutwe mu buryo kandi ari ikintu cyoroshye. Waba ufite nk'ibintu ugomba guhitamo, kujya muri aka kazi, gukora aka, gutura, ukumva bisaba kubana byinshi, kumva bigutesheje umutwe, mu gihe ngo ari igutera kumva utekanye. Hari urugero nifuza gutanga rujyanye no kugushaka, ku bigendanye no gushaka. Hari imyaka runaka abantu bageramo bakumva igihe cyo gushaka kirageze, yaba ku bahungu yaba ku bakobwa, kandi bikaba ari cyo gitekerezo kiri rusange. Ubundi ibyo ni ibisanzwe, ni nabwo buzima, kandi ntekereza ko ibyo bitekerezo bidaciye mu bantu nta nubwo abantu bazigera bamugani bashaka. Ariko hari igihe umuntu akomereka ku kigero muri iyo myaka we areba n'abantu bifuza gushaka ajyamo bameze nk'abasazi, bafite ikihe kibazo. Abakobwa bose barashaka abagabo, noneho kumva we, kandi ubwo nawe ni umukobwa ariko akumva we ntabishyikira, cyangwa umuhungu akavuga ati ko abantu bose bafite ikihe kibazo, badashatse se babiki. Kandi ibyo bintu waba yumva ari mukuri,
mbese yiremeye agasike atuyemo kubera gukomereka, akumva ibyo nibyo bizima. Nta nubwo wamuganiriza ngo abyumve, ntabwiza ahacu no kwiyumvira ahacu. Turahera ku rugero rw'umuntu witwa Mariya. Imbuto zigaragara mu buzima bwe nizi, ni ukuvuga ngo amashami yavuye ku muzi watewe muri we cyangwa ku nkomoko y'ikibazo. Ibigaragara ku buzima bwe ni ibi: kugengwa n'ibiryo ngo biturishe amarangamutima, cyane cyane mu gihe afite stress, igihe ananiwe. Ibi bintu namenye ko ari ikibazo vuba bitinze. Nanjye igihe numvaga naniwe hakurikiragaho icyayi n'umugati, haba ari saa 5 z'ijoro, haba ari saa 6 zasangahe, kandi ntumenye ko ari ikibazo. Uyu muntu Mariya bagiye kuduha urugero rwe agengwa n'ibiryo. Ni ukuvuga ngo iyo ababaye, iyo akomeretse, iyo arushye, ihumure rye arisanga mu kurya. Ubuzima bwe harimo kunanirwa kwita ku mirire no kunesha akamenyero, nubwo yagerageje kenshi n'imbaraga. Kudahuza ku byo yibwira, hari ibyo abazi ko ari bibi ariko ntabasha guhuza. Kudahuza ku byo yibwira ku biryo n'amahitamo y'amarangamutima yerekeye ibiryo. Umuzi w'ikibazo ni uwuhe? Baduhayemo urugero. Kurya nibwo buryo mama we yakoreshaga ngo yihumurize. Mama wakimutwite cyangwa mwonsa cyangwa murera, nawe mu mubabaro we yararyaga, hanyuma abihereza umwana w'umwana atabizi. Hanyuma akiri umwana se, uyu Mariya ni urugero, igihe cyose yabaga arakaye cyangwa se ababaye, mama we yaramubwiraga ngo iriraka, yakirire naka. Ibyo ngibyo ababyeyi batabikoze nibo bake, kandi Imana ibaha umugisha niba baranabimenye kare. Ni ukuvuga ngo iteka iyo yariraga yahoreshwaga akabombo, akabiswi n'akandi kantu ngo yumve ko bigenze neza. Yize ko kurya ikintu byoroshya guhangayika kwe. Mama we yarabimweretse, nawe amaze gukura abyishyirira mu bikorwa. Ikibazo rero n'uyu munsi turacyabikorera abana bacu. Rimwe na rimwe abana bacu iyo batubuze igihe kirekire, tutabone umwanya twagombaga kubabonera, iyo dutashye tubazanira ikintu mu busanzwe tutabemera ko barya. Ubundi kunyuzamo kabaha akantu runaka avec modération, harimo balance, nta kintu byari bitwaye. Ariko habubwo natwe abari byo duhoresha abana bacu. Twavuga n'ibindi byinshi biteye ubwoba byangiza abantu bagiye bahungiramo ngo baruhuke. Abantu benshi batangiye kunywa urumogi, ntago barunyweye bashaka kunywa urumogi, bashakaga ikiruhuko. Abandi hari abaruhukira muri pornography, hari abaruhukira mu busambanyi, hari abandi bantu baruhukira mu guhaha, muri shopping. Yaba afite ikibazo na stress yakigiranye na hehe, amafaranga yose yari afite agahita yavidura. Ku bagore bo harabita bakata umusatsi, abandi bagatobora ukundi gutwi batari baratoboye, bakongeraho ahandi, mbese bagashaka umubabaro wabo kumarira mu kindi kintu. Hari n'uwonzi wajyaga guhobera igiti, byumva bakumva bisekeje, ariko nuvuga ngo umubabaro we urarangira mu guhobera, kandi urumva nta muntu yizeye arahobera igiti. Iyo mibabaro yose twagomba kwitura Yesu. Iyo tutatuye Yesu ituviramo ikibazo. Ni igiki kirero kirimo, reka twigarukire kuri Mariya. Ni igiki kiri mu myizerere ya Mariya afite nubwo ashobora kubimenya, kutamenya ko abifite. Ni ukuvuga ngo mu myizerere imbere ya Mariya hagomba guhinduka. Muri we yizera ko nkeneye ibiryo ngo bimpumurize, nkeneye ibiryo ngo nkire umubabaro, nkire stress. Iyi myizerere ishobora no kuba kure muri we akibeshya ko atanayifite. Ariko mwibuke bakundwa, uko umuntu atekereza niko ari. Niba ngitsindwa uko mbabaye nkajya kurya, niko ndi, niko ntekereza, bizahinguka inyuma. Kugira ngo nkire rero n'ubundi ndakirira hariya mu bitekerezo byanjye, menye ko ubuhungiro bwanjye ari Yesu n'umuro wanjye ari we ngutura, niga uburyo buri saint, uburyo buzima bwo gukira iyo mibabaro. Ukuri gukenewe kuri Mariya ni ukuhe no kuri twebwe, nukomenya ko Imana niyo nyiri humure, nimpumuriza, nimara umubabaro, kandi nkamenya ko umubabaro wanjye Imana iwitayeho. Bakundwa, ntabwo Imana, yewe Imana uziko ari data. Hari igihe tugira ngo Imana tuyisanga ari uko turi strong, turakomeye, maze kubita amasengesho y'iminsi ngahe, umva iranyemera. Imana suka imeze. Imana tuyitura imiruho, tukayitura imibabaro, tukayitura kunanirwa, tukanayitura kunanirwa ibyo twananiwe kuri yo. Niyo tutura ngo nongeye ngucumuraho, niyo dutura ngo nari niyemeje gukora iki none byanze. Ni Imana babitura, ntabwo Imana ari umupolisi uhagaze cyangwa undi muntu. Nako abapolisi mu Rwanda ni beza, njya mbona baganira n'utwana ku muhanda. Ntabwo ari umuntu urakaye uhagaranye n'inkondo avuga ati wabyishe, warovuze kuri bwiriza none byakunaniye, dore wongeye ugwa mu cyaha. Ntabwo Imana ari iyo. Imana ni data. Rero tuyitura imiruho, tukayitura kunanirwa, tukayitura ibyo twishe, hanyuma tugakira. Imana ishimwe cyane. Kandi tuyijyaho nk'abambaye ubusa, ntabwo tubanza kwimunyamunya.
kubera ko twamenyere kwimunyamunya imbere y'abantu. Hari igihe umurokore mwiza ajya imbere y'Imana yimunyamunya akajya yiyegeranya ngo imwumve. Ntukeneye kwiyegeranya ngo Imana ikumve. Za nk'uko uri n'ibishwangashwange byawe bishwanyutse iragukiza mu mbabazi zayo. Iyo ni Imana. Imana ishimwe cyane. Uyu mushuti wacu rero Mariya akeneye gushyira Imana imiruho ye n'imibabaro ye, akemera indwara afite mu marangamutima niba yabashije kuyimenya, hanyuma Imana y'imbabazi ikamukiza. Reka turebe gatoya muri Zaburi akwiringira. Kuri 5 akuvuga ngo Imana izampa gushima izina ryayo, Imana niyo niringiye sinzatinya, abantu babasha kuntwara iki? Ubwoba bwanjye, ibyo ashidikanya mbitura Imana. Hanyuma n'amarira yacu n'ay'ingenzi. Ku murongo wa 9 yaravuze ngo ubara kurorongotana kwanjye, ushyira amarira yanjye mu icupa ryawe. Mbese ntiyanditswe mu gitabo cyawe? Yego, Imana tuyitura mwene ibyo byose. Iyo tutabituye Imana tuzabitura ahandi kandi hatwangiza, Satani akoreramo. Tuvuze ibyo kurya bizangiza umubiri, tumere nabi mu mibiri yacu, ariko se n'urumogi rwica abantu. Umuntu ashobora kwishyira mu bindi byaha nk'ibyo by'ubusambanyi n'ibitandukanye akarushaho gupfa, ariko uburuhukiro bwacu ni muri Kristo. Amarangamutima yacu yapfuye niwe tuyatura, imiruho yacu, kuko Yesu yita ku mibabaro yacu, yita no ku marira yacu. Ntabwo ivuga ngo arananiye kandi ngo arongera ararize ngo n'imbere ngo namuhoreje. Abo ni abantu, si Imana. Induka. Abantu badafite iki kibazo nk'icyo Yohana afite, bo baganira n'abayobozi ku mpinduka zikenewe, ku byo bakosoramo ntibagire ikibazo. Ariko Yohana kubera ikibazo afite, iyo umuyobozi amuhamagara ati tuvugane kuri iki kintu, iki ntiwagikoze neza, bagenzi be bagiye kumukosora, Yohana we biramuvuna cyane kubera imbuto runaka yabibwe mu buzima bwe. Hanyuma bimwe mu byo agaragaza muri aya mashami, yivumbura cyane ku mukoresha we, agira strong reactions, areactinga mu buryo abandi bantu bashaka kubita ibitabo hasi bagata bava mu kazi kandi bari bagakeneye. Ariko nawe si we wabyigize, ni igikomere cyo mu butoyi. Ibi bitera kutumvikana cyane mu mibanire yabo n'intugunda zikomeye zo kurakaranya n'umuyobozi we cyangwa nabo bakorana. Nta munezero cyangwa kumva anyuzwe n'ibyo akora, ntiyihanganira gukosorwa, anezezwa no gushimwa gusa, kandi gushimwa ko arabivunikira cyane. Umva umuzi rero w'icyamubayeho uyu Yohana badushyiriye muri iki gitabo cya Ereri Ministries. Umva icyabaye kuri Yohana, ngo yari afite umukarira cyane, washakaga ko ibintu byose bikorwa ku buryo biba nta makemwa. Ubundi gukosora abana ni byiza, ariko kurengera birabica. Muribuka ko mu bintu twavuze ubushize twavuzemo ko umwana tugomba kumuha room, akanya ko gukosa no gukosorwa no gusitara no kubyuka. Uyu Yohana rero baduhaye mu rugero, yari afite umukarira cyane, washaka ibintu byose bikorwa ku buryo biba nta makemwa. Akiri umwana, igihe yabaga afite umukoro wo gukora, si yamusabaga kumwereka. Ese ubundi kwereka ababyeyi umukoro si byiza? Ubundi ni byiza, ariko ikigero kirengereye iteka gitera ibibazo. Ngo yamusabaga kumwereka byanze bikunze, kandi akamuhatira kusubiramo kenshi kugeza abikoze ku buryo uba nta makemwa. Ntiyashoboraga kugaragariza se ko yabaga mutinye, ntiyashobora kugaragariza se ko ababaye, bityo yarengejeho ku mujinya mwinshi muri we arawubika. Ni igiki kiba mu myizerere ya Yohane mwimbere, aho azi cyangwa atazi. Muri we haribwira ngo sinshobora kwemerwa kereka gusa mbaye nta makemwa, ngomba kunoza kugira ngo abantu banyemere. Abantu banyobora bazahora banyanga kubera ko yayobowe na sakamutsikamira, yumva ubuyobozi bwose buri hejuru ye, agomba kubwemeresha gukora ibyiza cyane, bwamukosora gato bikabibazo. Abantu banyobora bazahora banyanga, biri mu myizerere ye inyuma n'ahantu atazi. Ukuri Yohana yarakenewe ni ikihe? Nukuhe? Nukumenya ko Imana imwemera uko ari, kandi ko Imana yo yamwemeye nta kishingiyeho, kandi ko ari uw'agaciro mu maso y'Imana, bitajyanye n'ibyo yabashije gukora. Uko kuri kurakiza. Ntago Imana yavuze ku mwana wa Yesu Kristo akiva mu mazi y'umubatizo, atarajya gukora umuntu n'umwe, iravuga ngo uyu mwana wanjye nkunda cyane nkamwishimira. Ntabwo data twishimira kubw'imirimo, atwishimira kubera uko ari, kubw'imbabazi n'urukundo adufitiye. Iyo ukuri kwageze mu mitima yacu, turekera kugura kwemerwa. Bana abantu bagura kwemerwa kandi bikabavuna. Imana y'imbabazi tugirira umuntu. Umvugo Imana yivugira muri Yesaya, yaravuze Yesaya 49:15 kugeza kuri 16 muri Bibiliya yera. Ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa, ntababare we yibyariye, icyo akora bo babasha kwibagirwa, ariko njye sinzakwibagirwa. Umva ukuntu Imana ikuvugaho personnellement ku giti cyawe, umva ukuntu Imana imbwira ngo ntabwo yanyibagirwa. Ababyeyi b'abagore bibagirwa bigoranye, ariko bajya bibagirwa. Ngo mbese umugore yakwibagirwa umwana yonsa, ntababare we yibyariye, icyo akora bo birabashyikira, ngo icyo akora bo babasha kwibagirwa, ariko njye sinzakwibagirwa. Dore nguciye mu biganza byanjye nk'uca imanzi, kandi inkike zawe ziri imbere yanjye iteka. Uyu murongo wa 16 muri ijambo ry'Imana avuze ngo dore nanditse izina ryawe mu kiganza cyanjye. Imana yanditse izina ryawe utanse mu kiganza cyayo.
Imana yanditse izina ryawe mu kiganza cyayo, ikwitayeho uri uw'agaciro maso, ngo dore nanditse izina ryawe mu kiganza cyanjye, inkuta zasenyutse nzihozaho amaso. Ibi byabwirwaga umujyi, ariko turabibwira ubuzima. Ubuzima bwacu bwasenyutse, Imana ntibukuraho amaso, ihora ishaka uburyo yagukiza, ihora ishaka inzira wakiriramo, kuko gusenyuka kwawe ntabwo biyinejeje, birayibabaje nk'umubyeyi wuje imbabazi. Imana ishimwe cyane. Umwanzi rero aratubabaza, tukamera nk'urugo rutagira inkiki, tugahinduka nk'umudugudu udafite urugo rutagira korotire. Urabona ahantu hatazitiye, ihene zirinjira, impyisi ziramutse zihari zakwinjira, abajura bakwinjira. N'icyo umwanzi asenya mu buzima bwacu kuva mu buto, asenya ibyo bya bindi tubona nkenerwa shingiro, agasenya ubugingo bwacu, akadusenya kugira ngo tuzamere nk'umudugudu udakingiwe, nk'urugo rudafite korotire, noneho kugira ngo buri kintu cyose kizatubashe. Muri make inkingi z'ubuzima bwacu ziba zarasenyutse, ikintu cyose kikatubasha. Ni ukugira ngo amere nk'uru rugo rutagira korotire, hanyuma ibintu bije byose bizamubashe. Ariko data yarasezeranye kongera kutwubaka. Imana ishimwe cyane. Muri Yeremiya 33 umurongo wa 6, Yeremiya 33 umurongo wa 6, ngo ariko rero nzabazanira kumera neza n'agakiza kandi mbakize. Uku gukiza bavuga hano ni ugukiza kwa healing, gukiza. Ngo ariko rero nzabazanira kumera neza n'agakiza kandi mbakize, ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Namenye ko amahoro bahishurirwa. Niyo mpamvu dushobora kubwira umuntu ngo ariko se ngo Kristo atanga amahoro, akajya yumva nyine tumeze nk'abaca imigani, kandi ubwo nawe ari muri Kristo. Rero amahoro Imana irayaduhishurira, umuntu akayakira. Ndinginga Imana y'imbabazi turi muri iyi minsi kugira ngo Imana iguhishurire amahoro asesuye and cure nyine nka kiri. And I will cure them and will reveal unto them the abundance of peace and truth. Behold, I will bring health and cure. Uyu mujyi wavugaga nzawuzanira gukira, amagara akize, nzawuvura. Data arabizi ko umuntu apfa ahagaze, agakizwa umunezero w'agakiza ntawusingire, gukorera Imana ntibimubere ikiruhuko, kuba muri Kristo ntibimubere ikiruhuko, kuko umuntu akantu ko gusharirirwa no kubihirwa. Ubwo kandi ibyo ni ibyoroshye, hari n'ibikomeye kuruta aho ngaho. Rero data aradukiza, ariko rero nzabazanira kumera neza. Kristo akuzanire kumera neza, nzabazanira kumera neza n'agakiza kandi mbakize, ndetse nzabahishurira amahoro n'ukuri bisesekaye. Kristo aguhishurira amahoro ari muri we. Nukuri muri Kristo harimo amahoro, atari igipindi, atari ikinyoma, ayaguhishurire byuzuye, ureke kwigirisha bya kinyarwanda cyangwa se bya kirokore byo kwemeza abandi, akwihera amahoro y'ukuri mu mutima wawe. Imana ishimwe. Dukomeje, ngerageze kwihuta ngane ku musozo. Guhangana n'ukuri k'ubuzima bwawe, niho tugeze, tuzakomeza ubutaha. Kuba mukuri ku bigendanye n'umwifato n'imyitwarire byacu bikingura urugi rwo gukira. Kuba mukuri, tutabihakana, tutavuga ngo abantu nibo batwiyenzaho babitubwira. Buri muntu nakubwira ikintu undi akakikubwira, undi akakibwira, kiba kiriho. Ngo kuba mukuri ku bigendanye n'umwifato n'imyitwarire byacu bikingura urugi rwo gukira. Nta muntu n'umwe ujya ukira atabanje kumenya ko arwaye, kuko umurwayi ni nawe ujya kwa muganga, ni nawe wemera umuti, kavuga ati ni ukuri ntabwo nakwikiza. Kuba mukuri rero ku bigendanye n'umwifato n'imyitwarire byacu bidukingura urugi rwo gukira. Urugero baduhaye mu byanditswe, Petero yakira gukira no gusanwa ku bwoba, gutsindwa no gutakaza ibyiringiro. Ibi byashobotse ari uko yemeye ukuri ku mwifato n'imyitwarire bye byo mu gihe cyashize. Muri Luka haratwereka icyabaye kuri inshuti yacu Petero. Yagize ibyago byo kwihakana umuntu yakundaga. Petero yakundaga Yesu, ariko abura imbaraga zo kumuhamya. Muri Luka 22:61 ngo umwami Yesu arakebuka yitegereza Petero. Ako Petero yagize ibyago koko. Ngo umwami Yesu arakebuka yitegereza Petero. Ngo nuko Petero yibuka amagambo umwami yari yamubwiye ati uyu munsi nkoko itarabika uri bunyihakane gatatu. Arasohoka ajya hanze ararira cyane. Imana ishimwe ko Petero yarize, wenda byamuhaye n'intangiriro yo kuzakira kwe. Ntago rero amarangamutima yo guhemuka kwe yayabitse ngo ayihorere. Tegeza gukubitana n'umwami amaso. Twese mu ntege nke zacu buryo twifuza kuzihisha. Hari umuntu ukora icyaha ku karubanda cyangwa bakumva yabyamurikwa ahantu hose, ashwi. Tekeza gukubitana amaso na Yesu umaze kumwihakana, yari yanabikubwiye. Kandi waramubwira ati ngewe nawe turagirana mu rupfu, nubwo abantu bose bakuvaho, ngewe turi kumwe. Turi abantu buntu bahinyuka. None akubitana amaso na Yesu, ariko arasohoka ararira.
mu gihe cyo kurira nyine Petero yararize. Hanyuma Yesu agarutse, inshuti y'Imana, gukira ni iby'ingenzi mu maso y'Imana kandi Imana ibyitaho. Yesu agarutse azutse muri Yohana 21, reka tuhasome bigutere nawe kwigarukamo no kwemera gukira byuzuye. Yesu agarutse, yazutse, yagarutse, basubiye kuroba kuri 21 mu butumwa bwiza bwanditswe na Yohana. Reka nkoreshe Bibiliya ijambo ry'Imana 15 kugeza kuri 19. Nuko bamaze gufungura, Yesu ni umunyembabazi, yari yabatekeye, yarazi ko barushye. Nuko bamaze gufungura, Yesu abaza Simoni Petero ati, Simoni mwene Yohani, urankunda kurutaba? Ni muri Bibiliya ijambo ry'Imana, utibaza impamvu ba Yohana yari Yona. Simoni mwene Yohani, urankunda kurutaba? Aramusubiza ati, yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu ati, ragira abana b'intama banjye. Iyo ni inshuro ya mbere. Yongera ku mazi ubwa kabiri ati, Simoni mwene Yohani, urankunda? Aramusubiza ati, yego Nyagasani, uzi ko ngukunda. Yesu ati, ragira intama zanjye uziteho. Yongera ku mazi ubwa gatatu. Si ubona ko Yesu atarabizi? Yarabizi, ariko yashaka gukiza Petero. Yongera ku mazi ubwa gatatu, Simoni mwene Yohani, urankunda? Petero aterwa agahinda nuko Yesu amubajije ubwa gatatu ati, urankunda? Niko kumubwira ati, Nyagasani, uzi byose. Uvuga atyo aramubwira ati, nkurikira. Muri make iyo Petero adakira, ntiyari bugire imbaraga zo gukurikira Yesu byuzuye. Duhamagarira abantu gukorera Imana, duhamagarira abantu kuba ibiharamagara, duhamagarira abantu kugira ishyaka n'umwete mu Mana, ariko uzi ko umuntu adakize byuzuye bitashoboka ibyo bintu. Yesu rero niba yarabyitayeho kuri Petero, anabyitayeho ku buzima bwawe. Ntago Yesu ari umuntu uhuragura amagambo adafite impamvu, yagira ngo Petero yongere asanwe, kuko kubabaza no guhemukira umukunzi byari byavunye umutima wa Petero. Ndahamya neza ko yari yitakarije icyizere, kandi Imana yari yaramuvuzeho n'ibizakora, nawe yari yitakarije icyizere, kandi yumva n'Imana yakimutakarije. Uko niko ibyaha bitugenza, uko niko gutsindwa kutugenza, tukumva tubaye abantu badakwiriye. Yesu rero aramuvura, abimusubizamo inshuro 3, arangira aramubwira ati, nkurikira. Bakundwa, ntago wagira imbaraga zo gukurikira Kristo zigenda zigwira muri wowe udakize. Ikigero cyo gukira kwacu ni nacyo kigero cy'imbaraga zo gukurikira Kristo aharwaye hacu. Fata akanya ko kwisubiramo, wibaze kuki ugira bira bitekerezo. Niyo bitekerezo runaka kugira byanduye, byifuzo bibi, umubabaro utinze, kutishimira ubuzima, kutanezererwa abandi, kuguma ugarukwamo n'ibintu wakabaye wenda wumva wowe kuri wowe warakize. Niyo mpamvu ntudushobora gukira tutemeye aharwaye hacu. Ijambo ry'Imana aho ribera ryiza, ritubera indorerwamo nziza twirebamo, ntidushinjwe. Abantu baradushinja, ni normale, nanjye nagushinja kuko sinzi ibyo wahuye nabyo n'ibituma umera gutyo, nawe ntuzi impamvu ufite inyifata imeze gutya, niko bimeze. Ariko ijambo ry'Imana bakundwa, ritubera indorerwamo nziza twirebamo, ntidushinjwe, ahubwo tugakira. Niyo mpamvu Yesu ataza kuduciraho iteka, aza kudukiza. Ijambo ry'Imana rero ritubera indorerwamo nziza twirebamo tugakira. Wasanga ufite ibyiyumviro bibi rikagukiza, wasanga ugira amarangamutima ari deforme, hari abantu bakunda ibyo batagakunze, bakashaka ibyo batagashatse, bakaba deforme, bakagira ishusho itariyo. Ijambo ry'Imana ritubera umuti mwiza udukiza, ariko twemera ko turwaye, tukazanira Imana uburwayi bwacu. Umwanya wacu wo gutekereza, ufata akanya utekereze ku byo wize. Niba wagiye wandika, uzafata akanya ko kongera kubisubiramo, hanyuma ukingurire umutima wa Mwuka Wera, umwemerera akore aho wakinze cyangwa aho uzi ko hataruwaye. Imiremere wibwira ko ari karemano kawe, ugira umujinya mwinshi, si kuremye, si ku Imana yakuremye. Ndabigira ngo mbibutse ko Imana imaze kuturema, maze kurema yitegereje ibintu byose isanga ni byiza. Mfite ubunebwe ntazi aho bwavuye, siko ndemye. Mfite akajagari, siko ndemye. Sinjya nishima, siko ndemye. Ni ibintu byatwadutseho kubera aho twaciye hose. Mwibuke ko ni ibintu tumvise n'amatwi, amatwi yayumva bifite imbaraga zo gukomeretsa. Umwana akomereka akiri mu nda ya mama, kandi amatwi atarumva, ariko arasensinga. Ego ko arumva nyine, yumvisha ibindi byiyumviro. Iyo mama twitiye mu ntugunda, iyo mama avuze ati ntago nashaka kongera kubyara, ibyo bintu bigera ku mwana. Ntiyabivuze, ahubwo inyifato ya mama yo kutahobera iyo nda ije iragera ku mwana. Noneho twe turi igihugu cy'igitangaza, cy'igitangaza. Biragoye ko waba muri uru Rwanda utuzi ibikomere, nubwo isi bwayikomeretse, ariko noro mwibuke ko hari periode y'urupfu, hari periode abanyarwanda bapfuye. Tekereza abana bavukiye muri ibyo bihe, tekereza bavutse nyuma yaho gatoya, turi abapfu babyara, kuko ibyo mubiri birakomeza birakora, ariko ni intumbi ihagaze, ariko ibyaye umwana w'umuhungu, ibyaye umwana w'umukobwa.
ntizi n'impamvu ibyaye, ntiyanabiteguye, si umwana agiye kubwira ibintu bizima, hanyuma twabona ibisenzegeri muri izi generasiyo tukibaza. Ariko Yesu afite umuti wo kudukiza bakundwa. Uretse n'ibyo, abantu buzuye gukomereka n'ibyaha iteka barakomeretse, babibwiwe cyangwa batanabibwiwe, babikorewemo. Imana itugirira imbabazi. Ukingurire umutima wawe inshuti y'Imana, umwuka wera umwemerere akora aho wakinze, cyangwa aho uzi ko hatarwaye umwemerera hakore. Umwitozo w'ubushize navugaga nibagiye kubabwira kwari ukisubiramo, tukareba amagambo mabi, ibikorwa bibi byadukomerekeje, evenema cyangwa ibikorwa runaka, ugarukamo ugafata umwanya ukabyandika kimwe ku kindi, ugasaba Imana kwiguha kurekuranwa nabyo, kudakomeza kuzirikanwa nabyo. Byo gukomeza gutekerezaho no kumenya ko umugambi w'Imana kuri wowe ari mwiza. Reka dusomere ijambo hanyuma dusenge. Yesaya 49 umurongo wa mbere. Nimunyumve mwabirwa mwe, Yesaya 49:1. Nimunyumve mwabirwa mwe, namwe mahanga ari kure nimutega amatwi. Uwiteka yampamagaye ntaravuka, nkiri mu nda ya mama yanyise izina. Ufite izina ribi? Hari indi zina Imana igufitiye? Winjira ahantu habi mu muryango bitameze ukuntu, hari igihe umuntu wimba yaguranisha ababyeyi be, cyangwa kugira isoni zo kubironginga mu muryango runaka. Kristo ukazahesha abandi benshi umugisha. Ngo Uwiteka yampamagaye ntaravuka, nkiri mu nda ya mama yanyise izina. Nanone muri Zaburi ya 71 umurongo wa 6, ngo ni wowe njya nishingikirizaho uhereye mu ivuka ryanjye, ni wowe wankuye mu nda ya mama, nzajya ngushima iminsi yose. Kuva nkivuka, Bibiliya ijambo ry'Imana kwavuga, kuva nkivuka ni wowe nisunga, ni wowe wanyikuriye mu nda ya mama, nzajya ngusingiza ubutitsa. Ni wowe njya nishingikirizaho uhereye mu ivuka ryanjye, ni wowe wankuye mu nda ya mama, nzajya ngushima iminsi yose. Aho wavukiye, uburyo wavutsemo, igihe wavukiyemo, byose ntabwo byari impanuka mu maso y'Imana. Tangira wakire urukundo rw'Imana mu buzima bwawe. Kingura umutima, urukundo rw'Imana rurakiza. Igihe namenye ko kandi ari maze iminsi mu gakiza, igihe namenye ko Yesu ankunda, ko data nkunda nkuko akunda Yesu, byakije umutima wanjye. Bituma uko umuntu yanrejecting uko ariko kose bitagera ibwina. Yego kuba rejected, kwangwa birababaza, ariko ntibyagera ibwina, kuko nagize umugisha hagati mu rugendo wo kumenya ko data ankunda njyewe Hortense n'ububi bwanjye, intege nke zanjye, ankunda ku kigero kimwe n'icyo yakunze Yesu. Byarenze kumva ari amagambo numva bimpindukira ubuzima. Bakundwa, ibyo birakiza. Nturi impanuka mu maso y'Imana. Imana yavura buri detaye nizo utazi. Imimererwe itari myiza dufite siko twagenewe kumera. Dukwiye kwemera gutangira urwo rugendo rwo kugendana n'Imana. Ubutaha tuzavuga ku guhangana n'umubabaro twatewe no gukomereka kw'imbere, guhangana nawo mu buryo bw'ubumana. Ntabwo byoroshye, ariko birashoboka. Tuzabonamo inshingano, kuko ujya gukira nawe afite icyo asabwa. Tuzabonamo n'ingorane z'abafite umubabaro murangamutima mu buryo bibagora, ariko tutarekuye ibyo dufite, ntitwakwakira iby'Imana idufitiye. Kandi ntabwo twakwivura mu buryo bwacu. Dukurikira inzira Imana yaduboneye y'umuti. Ni ukuri gukira kurahari. Imana ibaha umugisha. Tuba tubyukije ibintu bikomeye mu mitima y'abantu, ariko Yesu arifuza kutuvura adacishije hejuru. Ni ukuri wakira pe, ukagira umunezero, ukubakika. Noneho ntumere nk'ahantu harangaye. Iby'isi byakugora bigasanga wubakitse, ukingiwe, bitakwinjirira byose. Burya impamvu ibintu byose bitwinjira bikatugeramo bikadushegesha, bikaba byatugeza no kwiyahura no kumva nta mpamvu yo kubaho, nuko tuba turangaye. Inkingi z'ubuzima bwacu zarasenyutse, umwanzi yarazisenye kuva mu buto. Ntabwo waba ari umubare w'abantu bagerageje kwiyahura. Kubw'imbabazi z'Imana bose siko byabakundiye, ariko hari abiyahuye barapfa. Hari abantu benshi bariho ubuzima butari ubwabo. Aho namenye ko Yesu akiza, nitegereza ubuzima bw'abantu. N'igihe mba ntafite igisubizo, ariko nitegereza ubuzima bw'umuntu upfuye ahagaze bukambabaza. Kare hari nagiye mbona umuntu w'umusore, Imana yarashenjaguritse inyuma. Wa muntu ubonamo inzoga zasabitse kandi ari muto. Kumva
urababaye ntumuzi nta n'icyo wabikoraho, ariko igituma mbabazwa nabyo nuko namenye ko muri Yesu harimo igisubizo. Ni ukuvuga ngo dufite inshingano bakundwa, warakijijwe, igira imbere Yesu agukize, nawe uhinduka umuti w'abandi, uhinduka igisubizo cy'abandi. Isi yuzuye imiruho, Yesu arashaka kugambira ngo ndashaka umbwire nk'umubyeyi ntumbwire nk'umushumba. None ugasiga nibaze se ubushumba n'ububyeyi biratandukanye? Ni ukuvuga ngo twarabazonze ku buryo wumva umushumba ngira ngo ari bumuhitane, ariko arashaka umutima wa kibyeyi. Yesu adukize twese, adukize twebwe abahagarara imbere y'abandi, nawe agukize ko nukira abana bawe ntuzabaraga ibikomere, abavandimwe bawe bazakirira muri wowe, umuryango wawe uzakirira muri wowe. Wemere inzira z'Imana, utangire usaba Imana imbaraga zo kubabarira abantu bakubabaje. Ntushobora gukira utababariye. N'abakoze ibintu bikomeye wumva usaba Imana ubuntu n'imbaraga, usaba Imana kwemera inzira zayo. Data, duciye z'ibyatwishe, ibyo twabuze, bya bikenerwa shingiro bya kera twabuze, ibyo tubuze muri none, ababwiye amagambo mabi akabica, abakoreye ibikorwa bibica, abibonaho nabo amarangamutima agaragazwa mu buryo batazi, abayatabye batazi kwishima, batazi guseka, abakorera gushimwa nyaguhora ku ngoma kuko babayeho bigura kuva mu bwana ntibazi ubwana, nyaguhora ku ngoma.